Nabandi babigireho nabataraje muri aya matsinda ahubwo arakereye kumva rero nabashimira cyane hanyuma ngo tugiye guherekeza abashitsi ariko n'ubundi babare muri aka mwanya barabari hafi hano hari ibikorwa bareba nkari byavuriro dere ibikorwa mwizaniye uyu muriro ni mwebwe muwizanira hariho nabahoze bambaza batese hari inkunga mwabonye nta nkunga ni mwebwe mubyizanira dere nari yavuriro ni mwebwe muryibake mitiweri 2013 ubu ngundi tayari urumva atari byiza amashingo kacikacika Nagira ngo mubwire uzajya urya 300
Mumusi umwe mu cyumweru nkareka gacuka wakinyaza sambona cyase nukwiko nako mba ngashaka umva ariko nkubwire ntagamata ukigomwa ukigomwa ayo uwa musi nko mumusi umwe mu cyumweru 200 ukayashira ahantu ukemera wende uwo musi ntunarye nguhaga pe ukayashira ahantu wa musi muzaterana ukazayajyana mu kwizigama habamo umusaruro busa n'azatingana narimeze ndakuzi hindi amafaranga uwashakaga gupatanisha igihe hagaragara ibishike byose bavuga ngo runaka ngo jyewe madere ndabizi ngo kuri mukobwa wa mukobwa none se nere saso kugira ngo umva nkugira inama wowe hari itsinda rigiye gutangira ndagushishikariza kugira ngo uzarijyamo ibyo bazakugira inama byose uzabumva usambira nyuma ahurabe yego ngahurabe aho terura gasaso kawe mitanire Thank you.
yari tanze aharanira ubumwe bw'abanyarwanda kapolari kurugamba yanze kugamba aharanira ubumwe bw'abanyarwanda ndaburyo umugabo nusohoza ubutumwa bwa mutumye nani ganwa ijambo ahora n'umurava mu byakora byose nk'umwana w'u Rwanda Kakarwamana kumakuza ngirengo gasindinda ngirimbaraga simbashwa Yeserira kurugamba ninda komera Aharanira ubumwe bw'abanyarwanda Ujumugabo Ujumugabo nusohoza ubutumwa bwa mutumye nani ganwa ijambo Ahora n'umurava mu byakora byose nk'umwana w'u Rwanda Aharanira ubumwe bw'abanyarwanda Koroneri kurugamba ntiyahatanze Aharanira ubumwe bw'abanyarwanda Ujumugabo Ujumugabo nusohoza ubutumwa bwa mutumye nani ganwa ijambo Ahora n'umurava mu byakora byose nk'umwana w'u Rwanda yari tanze aharanira ishema ry'abanyarwanda iyo mu mahanga mwari tanze muharanira ishema ry'abanyarwanda aburyo umugabo umugabo nusohoza ubutumwa bw'abanyarwanda n'ijambo ahora n'umurava mu byakora byose nk'umwana w'u Rwanda civil society abanyirimo hashyizweho amabwiriza ngenga mikorere ku bakozi bose abakozi bashyirwaho biciye mu mapiganwa
nkuko amategeko abiteganya. Hashyizweho ikinyamakuru Eu não sei se você está fazendo isso.